kugisha imwatsi ibintu bitatu imusezeranya birindwi, ariko nyuma yo kubimusezeranya yageragejwe n'ibintu bitanu. Ariko kuba yaragerageje ntibyakuyeho ko isezerano ry'Imana risohora kuri we. Narimvuze ngo wowe uraha Imana ishaka, wikangwa n'ibikugerageza, naho wagerageza kwazana ntabwo bizahagarika umugambi w'Imana. Komeza ube mu bantu Imana yishimira, komeza uhagararaho Imana igushaka. Komera adela solem fakanti de bras de koski fave, komeza ukora ibishimwa nayo, komeza ugendane nayo, ihangane uburara ari kuyivuge byanga ari kuvuga ko ikomeye. Imana isezerano ryayo ntabwo rizahera ku bantu bayize. Aburahamu usezeranijwe ibintu birindwi bikomeye, yageragejwe n'ibintu bitanu. Icyambere yageragejwe n'inzara yamuririye iharane ngagira hatanga umugore we, avuga ko ari mushiki we, inzara ibamereye na cyo ni ikigeragezo cya mbere yahuye nacyo. Icya kabiri yageragejwe n'umwana we, yari abereye se waho umwana we witwa Loti. Ibyo bari bamaze gutabarwa n'Ima, amubera umutwara, abashumba bo barashwana bapfuye amashu yabo n'urwuri. Arongera ageragezwa n'umuntu yizaniye. Gatatu ariko Mana yageragejwe n'umugore we Sarayi. Igihe yamubwiraga ngo umva ndabona isezerano ry'Imana yaduhaye atari ingeri zacamo, hari uko wakwigenza. Narimvuze ngo wirambirwa ibintu ni wowe Imana yavuganye nawe. Wahari wari umaze kwiheba, wabonaga abo bitazakunda, wabonaga ari abandi byategekewe, ariko isezerano ry'Imana, Imana ntiyitiranya amazina, Imana ntabwo ibayobewe, Imana izi kudutandukanya, Imana izi de breve la sigro, izi wowe izina abo muvukana, izi wowe izina abo muturanye, izi wowe izina izina abo mwiganye, izi wowe ikamenya n'abakomeye bari imbere yawe. Ntabwo yakwitiranya nabo. Imana irakuzi, Imana irakuzi, ikuzi nkawe, ikuzi nkawe. Ntabwo yakwitiranya. Mugisha wayo ntuzayo, nta nubwo izayoboza inzira. Imana irakuzi. Ngo Sara hahinduka ikigeragezo, haravuga ngo wasanga twarabyumvise nta, ahari Imana ikaba yaravugiye mu migani akaba atari njye yabwiye. None turabona dushaje, ihangane ushake Hagari. N'umuja wa n'ubundi umwana n'umubyara azitwa uwacu. Nagira ngo nkubwire, Satani afite amayeri kandi afite ubuhanga. Ntabwo ashobora gukora ikosa ryo kugwa ikinyoma ijana ku ijana, aguhereza ingingo zifatika, akakwereka uburyo inzira arizo. Ariko iyo umaze kubigeramo nibwo akwereka ko yari Satani. Witeshuka, winanizwa n'ayo majwi. Sara yacogojwe n'igihe yari ahagazemo, Sara yaracogojwe n'imyaka, Sara yaracogojwe n'ubukecuru. Ariko hari Imana ikora de lazanima chave egod, igakora no muri bya bihe. Tubona amazi yarenze inkombe. Sara Satani aramushutse, ariko Sara yahuye n'akaga, yahuye n'intambara. Umugore witwa Hagari amaze gusa ngo yaramusuzuguye, umubabaro uramwica. Icya kane cyagerageza uyu mugabo Aburahamu, umugabo wavuze ko azaba sekuruza w'amahanga imyaka 90 imugereraho atarabyara umwana n'umwe. Umaze imyaka ingahe? Ko wari upanze kubivamo, ko wari wihebye, umaze imyaka ingahe? Imana irakora. Kankubwire ngo naho wapfa uzapfa uyizeye. Ntuzikore ku binyangamugayo, ntuzigere n'umunsi n'umwe ushidikanya ku ijambo Imana yavuganye nawe. Hanyuma ngo Aburahamu wari umaze ikigihe kinini yageragejwe, ikigeragezo cya nyuma cya gatanu cyari gikomeye. Umwana w'ikinege rukumbi Imana imwimuhaye, umwana yabonye asenze, umwana yarindiriye imyaka, umwana babonye baracuze, umwana babonye mu zabukuru, umwana ba adisa felas, umwana umwe wenyine
yarabonye Imana iramugerageza imusaba kujya kumutamba. Ibyo bikubaho iyo situasiyo uhagazemo ntayihuriye n'isezerano ry'Imana, nta kizabuza umugambi w'Imana gusohora ku bantu bayikiranukiye bakemera bakagendana nabo. Nari mvuze ngo ibyo bintu byose, ibyo byabaye kuri Abrahamu yemeye gusiga, nari mvuze ngo wowe ukurikiranye, wowe wumve iki kiganiro, gira ibyo urekura. De la so egat deva enima fastis, gira ahantu uva, Imana igukore imitasiyo, wemere ufate icyerekezo Imana igushakamo, numara kukigeramo wikangwa n'ibikugerageje hejuru y'isezerano iguhaye, upfa kuba uri ahantu Imana ishaka gusa. Nagira ngo mbwire twebwe, imyaka irashize, ibihumbi amamiliyoni arashize, aba ba Aburahamu bavuyeho, ariko twese na n'uyu munsi nanjye ndi umwuzukuruza wa Aburahamu. Ibi bivuze iki? Isezerano ry'Imana ntabwo rihera, na n'ubu umugisha Imana yamusezeranije ni wo wagize uruhare mu kuvana Abisirayeli mu gihugu cy'uburetwa mu myaka 430 bari bamaze. Ngo Imana yibuka isezerano yasezeranye na Aburahamu, imubwira ngo umva ngusezeranije umugisha, aravanga ari kubwa aba bantu bagukomokaho bagomye, abazagukomokaho bwa gatanu nzabatanga mu maboko, bazakora uburetwa, bazababazwa, aravanga kuko ariko nakurahiriye kuguha igihugu aba nzabagarura mbahe gakondo narahiye guha sekuruza wawe Aburahamu. Isezerano ry'Imana iraririnda. Nari mvuze ngo Imana igukoreye imitasiyo, aravuga ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzakugira umugisha, nzogeza izina ryawe. Wari wihebye, wari unaniwe, wari ucitse intege, wumvaga ubabaye. Iyo usomye mu bice 17 ku murongo wa 4 n'uwa 5 hari ijambo ryavuze ravuga ngo noneho isezerano ryanjye ubwanjye ndariguhaye, kuko nawe uzaba sekuruza w'amahanga menshi. Aravuga ngo kandi ntagukitwa Aburahamu, ahubwo witwa Aburahamu. Haleluya. Iyi Imana wemeye igakora mitasiyo, descofe elas shawi de ezon, ihindura izina ryawe. Iyi ikoze mitasiyo nefaz egod, uko abantu bari batuzi siko bari batumona. Uyu yamukoreye imitasiyo yitwa Aburahamu, ariko Imana enesafel imaze kumugeza aho ishaka, imuhindura izina, imwita Aburahamu. Umugore we witwaga Sarayi, Imana ihindura izina, ha iramubwira ngo witwa Sara. Iyo twemereye Imana tukaba mu mwanya dushakamo, hari izina risha Imana iha abantu bayizeye, ahari wari kazizi, ahari wa devos alimaze grob, ntabwo nzano wari wicaye izina bakwitaga, ariko ahari wari ingumba, ariko hari Imana ikora mitasiyo ukitwa mama runaka. Do de las yelevon, hari wari kanyamadeni, ariko mu ijuru hari Imana ikora mitasiyo igahindura izina, izina rigahinduka. Hari aba edeva nema, hari Imana ivana abantu mu gusazirwa ikabaha urushako. Imana igukorera imitasiyo. Nekotrezeva, witeguye kugira ibyo usiga, ukemera gufata enesol icyerekezo Imana igushakamo, Imana ikaguha uyu mugisha. Uyu mugisha utuma umuntu ahindurirwa izina. Ariko ma hale lazima de kosi fedrez, iri zina ni ryo ryaduhinduriye amateka. Harube, iri zina rihindura amateka. Jyewe ndarizirikana, umuntu umwe yigeze kwitegereza mama, aramuhamagara mu izina, aravuga ngo yewe foyibi we, aravuga ngo tu
uri nyina w'abahungu uzapfura hungungu uzapfa intumbi ya imare kuri ayo mabuye gatatu twari dutuye ahantu hamabuye duhagamye ariko umunsi twakiriye iri zina mama nubwo atabona ariho ariko wamututse gutyo nubwo atari twe twamwishe yarapfuye aramusiga iri zina baratubonaga bakabona turi ibivume ariko iwacu hari abashumba nanjye uyu munsi nicaye muri kuvuga ngo dore umukozi w'Imana hari izina dezofelas rihindura icyerekezo rihindura amateka rihindura deve mene konti de brima rihindura karande wakongera kwitwa umwana w'Imana wava mu bantu buzuza imyuka n'amabure n'ibiki waba mu bantu bazwiho mwuka wera w'Imana haleluya tugiye gusenga n'Imana witeguye gukora imitasiyo emerera Imana igukore imitasiyo Imana ifite imbaraga zo kukuvana muri ntibishoboka ikagushira muri birashoboka Imana ifite ububasha dezokito breme aho wabonaga birangiye hari igihe abantu basenga wagira igihe ukabona umuntu ararambiranye wagira igihe ukavuga ati Imana mu ruhuri de elazogrem ifite ububasha bwo guhamagara Lazaro igahindura wari intumbi uwo bavugaga ngo yanutse ikamuhamagara amatwi ye akongera kumva akitaba akavuga ngo karame mwami akongera akabaho ifite ububasha they will see me God we can go nuko muri ibyo bitaro wari uhamaze igihe kirekire emerera Yesu emerera umwami emerera umukiza ure mu buzima kumazigiye mu kagari ninde wabikubwiye ko wava mu bagendera ku kagari ukagera mu bantu bigenza n'amaguru yawe samura kwizera iyi ni inyamaboko ninde wari ubizi yireba mu nda y'ingumba ikabona mishanga rikomeye ikavuga ngo urubyaro rwawe ruzongana n'inyenyeri zo mu ijuru kandi zarushubwishe umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja ibyawe irabizi iyo vanye me bufashete ro deba kugeza igihe ubwe yivugiye ngo njye kundutwa n'intumbi yibwa akarira ku isahani yibwa agasubizwa imisozi y'inyarurembo ya sekuruza Aburahamu iyo uko yariri muri icyo gihe iyo ngiyo nikiri imfata nambaye igipira cy'imbera byombi ikanyambika ipantaro igashiramo umukandara hejuru nkashiraho ishati tukambara n'amasaha ku maboko nta kindi cyabigize mu ruhare usibye Imana twizeye yemerere va va muri ibyo bitagira umumaro va guhora wiruka inyuma y'ibitagira umumaro ugiye mu bapfumu barenze umwe barenze babiri na nubu ntabwo icyo kibazo kirahinduka wizera umwami n'umukiza nk'imyaka ibaye ingahe abaganga bakubwiye ko bidashoboka katureke n'abaganga bakubwiye ko bidashoboka ariko ntabwo urarenze imyaka yo kubyara ntabwo uracura uyu Sarayi yari yaracuse do a buffer god togiye gusenga imana igukorera imitasiyo karame mwami imana igukorera imitasiyo wabonaga birangiye oya emerere ijwi ry'imana rigarutse kuri wowe yemerere de las wongere uturane nayo va muri wuriya bakarudani iyarure emera usige emera uhari imana iguha umugisha wabonaga nta mahirwe wari ufite wabonaga byarakurangiranye wari ugeze igihe wumva wakwiyahura kubera iki
abandi bose mwari muri kumwe byabagendekeye neza ariko we byaranze ayo ni amahirwe bagize ariko umugisha w'Imana uracyahari umugisha w'Imana ntawe ufite wategekewe umugisha w'Imana uwukoreye wese irawumuha umva nkubwire mwene data dusoza witangazwa n'amahirwe abantu bavukanye ahubwo tangazwa n'umugisha Imana itanga amahirwe ararangira kandi amahirwe ntawe yaragundi niyo mpamvu umuvukana byagenze neza ariko we biranga abashatse nyuma barabyaye ariko wowe byaranze hayo ni amahirwe bagize nta n'uwaya guhaho ntabwo amahirwe bene wanyu bagize nawe uzayagira ariko hari umugisha Imana itanga emere uyikorere guha umugisha birashoboka ko amahirwe y'iby'isi ntayo amahirwe yo gucuruza byaranze hari amazi imeze ngo ko nsenga kandi nkaba nkora bikanga ni ukubera iki oya ayo ni amahirwe bafite yo gucuruza ariko singira umugisha Imana iguhaye singira umugisha Imana iguhaye kuko hari ikintu kimwe ntabwo amahirwe yose azana umugisha tereka nizere ko gahunda zimeze neza nizere kandi ko mukomeye cyane mushima Imana aho dukurikira ukurikira ibiganiro bya Baraka TV umunsi ku munsi ndetse na Peace Kazuba reka tubasuhuze kandi tubifurize ishya n'ihirwe mu byo muri gukora bitandukanye mwihangane iki kiganiro tugikoze amatara ariyo atumurikira nago ari amatara yabugeneye nimubona amashusho atameze neza cyane ntihagire ikibazo mugira ariko mwite ku butumwa cyane kurusha amashusho tugiye kuvugana n'umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo n'umu abahanuzi b'iburiranye n'abakunda mu majyaruguru yose muri rusange ndera za Rubavu majyaruguru yose muri rusange ariko no mu ntara henshi mu ntara henshi rwose abavugabutumwa n'umujyo w'uburyo babikoramo nyine kuko akenshi umuntu avuze ngo umuhanuzi abantu henshi batinya izina umuhanuzi yego kubera izina bagiye bandikanye ubu ni kera yari ryiza nari fier ariko ubu ngubu bagiye babyangiza bamwe na bamwe ku buryo iyo umuntu avuze umuhanuzi usanga abantu badatinya no kumutuka ngo hano urahanura iki bakamwubahuka tugwaye ikaze urakoze cyane umeze neza umeze neza ndashima Imana ishimwe amen amen yego ndakubona kwifuje ko twaganira nawe merci murakoze nakoze n'iby'agaciro kuboneka kuri Baraka TV nanjye nejejwe n'Imana mu mutima yego ni byiza cyane kutangira udushyira imbere y'Imana Mana turagushimiye uri Imana yo kwizerwa no kwiringirwa Imana y'inyamaguru kandi Imana ikomeye warinze ubugingo bwacu n'ubuzima uratwima naho twaciye mu nzira bizatwanyuzemo aho twabaye imisi yose duhereje inyuma abaye Imana mu ruhande rwacu watanze ingabo nyinshi kugira ngo tube turi uyu munsi ibyayeze ubugingo n'ubuzima byari bihari ari byinshi hashimwe Imana data yabonetse mu ruhande rwacu ikabumba iminwa y'ibyari bitwasamiye hanyuma tukaba duhumeka turi amahoro izina ryawe nirishimwe nyamira muri uyu mwanya tubonetse imbere y'abantu benshi bangana batya imbere y'iyi kamera tukaba tugize uyu mwanya wo kuganira mwanditse yaranditse raba ngo nuko bibe bityo mwene data nkubonemo umumaro unduhura umutima muri Kristo Yesu nyemerera tubigikoresho kizima kandi nyiringabo wagura kanwa kacu uhembura imitima ya benshi ugarura ibyiringiro bya benshi hanyuma tuba umugende ucishemo ibintu byawe ugeze ku mitima yari saraye amazi y'ubugingo urakoze bana natwe bane n'umugaragu wawe bane nanjye udushigikire muri byose mu izina rya Yesu amen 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 mani dushyigikire amen kandi shyigikire abadukurikiye ibane natwe mu kintu kiganiro yego yego nkuko nababwiye nyine muri hangana twakoze ikiganiro ku mugoroba kubwo masaha yamfasha ariko birangira none mvuze ngo ntago twabura gukora ikiganiro kandi turi kumwe hari umwe mu gitondo utari kuboneka yego yego hanyuma rero watangira utwibwira natangira mbibwira nitwa Nzayisenga Jackson ndi umusore mu ruhande rw'umubiri nkunze kubivuga ndi umusore
ariko arube mu ruhande rw'umwuka ndu mugabo wo kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo niki byanditswe byavuze iyo urebye mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8 yaravuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira aravuga ngo kandi ntago muzitwa abagore nanga abana ahubwo umwuka naza azabagira abagabo nyabagabo bo guhamya Yesu Kristo isamaria ni yude yarwa ngo no kugera ku mpera zisi yego rero mu rundi ruhande turabagabo bo guhamya ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bw'abamwizeye yego Kristo cyangwa se Yesu ni umugabo cyangwa se ni umukiza ku bamwizeye cyane yego Jackson watangiye muri uvuga butumwa ryari habi imana yo guhanura ryari rikambanza ryo ni mubaza yego agusubiza muri ubu buryo arije abantu benshi dukizwa nanga se tugatangira gusenga ariko tutaramenye imbaraga z'ibyo turimo kandi abantu benshi ndakeka badukurikiye n'abandi bazaza nyuma niko bigenda arije umuntu atangira yumva ari fieri y'ibintu anabikunda ariko ataramenye akamaro kabyo njyewe natangiye gukunda ibintu byo gusenga ndi umwana muto nkurira mu itorero ry'abakatolike nabaye mu karisimatike ndi umwana urambikunda cyane ariko mbikunda kubera impamvu ni wantu nageraga nkumva ndisanzuye kubera ibikomere by'ibijyanye n'ubuzima hari igihe umuntu aba atarabonye uburyo bwo kwisanzura no kujya muri rubanda bikamugora ngo yisanzure hagati muri bo hanyuma njyewe nakunze gusenga mbikunde ko ari byo bintu bishobora kongera umusociable hagati mu bantu nkishima na bitangiye ndi umwana ariko natangiye gusobanukirwa imbaraga zo gusenga n'akamaro ko gusenga 2016 nibwo natangiye guhumuka amaso nkavanga abantu barasenga gusenga bigira gutya hanyuma nabatijwe mu mwuka nanga se natangiye guhabwa impano 2018 yego na 18 yego Jackson uvukomeje ku buzima ari umuntu wese yifuza cyangwa atatekereza ubuzima Jackson turaza kugira umwanya wivuga butumwa cyangwa ijambo ry'Imana yego ndetse no kubwira cyangwa se kuganiriza abantu iby'Imana no kubabwira iby'Imana ibashakaho memo n'iki kiganiro reka mbabwire ko twicanye n'umunyamuka dushaka kuza kumva ijwi ry'Imana rwose nibatungure cyangwa akagira ibitangaza n'indi mirimo ikoreka mwa kino kiganiro ibyo ni ibintu umukristo yizera ariko nyine bikaba nanone kubizeye izina ry'Imana cyangwa kubizeye Yesu babe mwemeye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo bazi ko rino zina rikiza bazi ko rino zina ribohora bazi ko rino zina rikiza ibikomere bazi ko rino zina ribonera umubyeyi wari impfubyi bazi ko rino zina rishoboye ibintu byose irahambaye Jackson watangiye donc ubuzima bwawe kuva Jackson avutse wavukiye mu bana bangaho uvuka hehe ukuruti na navukiye mu karere ka Burera nanone ni mu murenge wa Rugarama niho navukiye mvuka mu bana benshi koko ndakeka mama yarabyaye imbyara hari 11 icyenda barahari boshe urumva twavutse mu buzima bugoye dukora turi abakene nakomeje kugenda bivuga ngo twakuriye muri societe yo ko umuntu atajya ahantu ngo yivuge igihe twari turi mu kiganiro turi kumwe na mukuru wanjye Sekazuba twabigarutseho ni mu bantu bagiye bakurira mu bikomere by'abandi nkagwa no mu nzigo z'abandi nkazira ibyaha by'abandi bituma bityo nkura mbona twe iwacu turi ibicamuke twakuze dukenye ikindi none kurira mu muryango udakijijwe namba bakuru banjye ari ibivuma ari abanyamahane kugeza ku rwego iryo zina n'ubwo buhamya bwabo bubi n'iyo mikorere yabo mibi yagiye igira ingaruka kuri njye 100% nakuze ntajyana ngo nivuge ko nduwo kwa runaka papa yitwaga Adrian ariko se nari nabitinyuka ko nduwo kwa Adrian kubera iki amazina mabi kudakizwa urugomo n'ibindi byinshi hanyuma najyana nkaba nashatse undi muntu wo hafi iwacu ndi bwiyitirire ko nduwe nkura gutyo rero urumva na societe numbonye ndi kugendana nawe n'umwana we arva ati duri watangiye kugendana na babene Adrian ukumva ari igikomere ari n'igisebo hanyuma dukura muri ubwo buzima dukenye twambaye ubusa
arube twaraburaye twishwe n'inzara twamaze igihe kingana n'iminsi igera muri enye niba atari itanu dutunzwe n'amashaka kurushi urushi gutya ejo bundi nabo nabisubiyemo bivuga ngo bakuru banjye barandyamiye kuko muri icyo gihe bari bantusha ikiganza kinini babashiraga amasaka menshi ariko njye nari ndi muto kandi buri wese ari kurushi kuko mama yayakoraga mu gacuma kano gacuma abantu banyweramo ibigage n'ibiki nimwe yari yarabitse arayi imbuto inzarira tubye kugeza igihe twatunzwe nayo masaka ndetse n'amazi ndibuka nize primary sinagirirwa n'umugisha wo kugera kuri ariko kubira ikibazo cy'ubuzima nakoze njye nambara umupira umwe nabwo bakuru banjye bari barampaye utarimo ikabutura najya ku ishuri bagera muri break kuri abana bakina abana akaba ari njye bakiniraho bankubura ubwo bageraga igihe cyo gukina nanjye nkajya kwihisha nkurira muri ubwo buzima twataha indura akaba ari twiriho umunsi ndibuka nambaye ikabutura bwa mbere hari imyenda baguraga mu isoko ariko n'abatayeri nanga se abadozi bafataga ibitambaro byasagutse bakabiteranya icy'imbere kidasa n'icy'inyuma niyo kabutura natangiriyeho kwambara nishati ukuntu ugasanga icyano kitaresha n'iki mbese ukabona urwandi rutaresha n'urundi ndibuka ikintu kigeze kumbabaza mu buzima ari bw'iyo myenda nayibonye urumva ryari ishema kuri njye nza gukina n'abandi bantu ipesi riracika mara nk'ibyumweru bibiri nyijyana ipesi ryaracitse ari igihe rero umuntu akina byamurenga agakina no mu mutwe ipesi ryari ryaboneka rikatera ariko kwa kwiyumvisha ko turi abakinnyi twumva nyine kubaho ngo urucyo gusa ari uko nguko mfata agati mfumura ishati ngashiramo nkanyuza hamwe banyuza ipesi nkafata ishati nkayipfumura nkasizikamo nkashiramo ka agati nigeze gukora intambara umwana akavunye umwana aragakura ahita agacara avuga ati cyo kiza agagifungishije ibiti ni nanjye agati kanjye arakavunye urumva dukurira muri ubwo buzima bugoye gutyo hanyuma ubuzima bwacu ni ubuhamya ni urugamba ni intambara ariko turashimira Yesu ko nta buzima na bumwe atahindura yego wabayemo kugera ryari rero urumva guhera njyewe namenye ubwenge murani bikomere kuko twari duturanye n'abantu sinzibagirwa umuntu umwe yigeze kuza konsuza ku muhanda ari kumwe n'umugabo bitaga Kamiri wari utuye hafi y'iwacu aravuga ngo dore ka kana ka Adriani yasize aravuga ngo ushanga iso twaramukoreye noneho uko nagendaga menya ubwenge niko twajyaga dawuni menya ubwenge ba bantu bambwiye ngo bakoreye papa mama turya rukavuye kubahingira ndavuga ngo iyo aba papa hari kiba tutameze gutya kuko mu buzima bwanjye njyewe papa simuzi ni ukumwumva amategeko yapfuye mfite amezi icyenda dukurira muri ubwo buzima uko najyaga ijuru niko twarushagaho gukena kuko nako twabaga dufite bakuru banjye uyu munsi bateye amahani bakoze ibingibi babarihiye babafunze bahageze ute noneho na ka kantu kari gasigaye kadutunze kakagenda gashira guhera ubwo buzima nageze aho nkubwiye ngo natangiye gusenga nageze 2016 n'ubuzima bugikomeye gutyo tukiburara kwambara ari intambara n'ejo buhindutse ubuzima n'ejo buhindutse ariko none hararutejo nicyo dushimiye Imana cyane kuko ndibuka njyewe nigeze kugira ikibazo abo bakuru banjye baseka z'ubugiye bafunzwe abandi nabo bari barataraye baragiye gushaka ubuzima kure nsigarana na mama mama yahumye ari njye muntu turi kumwe mva mu ishuri natangiye guhinga mpingira abagabo batuye hano ruguru y'iwacu ntabwo ari nakure barazwi abagabo bitwa abandi bari kure n'abahingiye ndi umwana mfata isuka induta nta kindi mpingira bakaduha ibirayi byo kurya mba mu bwo buzima ishuri nawe ryahise rirangirira mbitumye ivamo urumva nawe navuye mu ishuri aribwo ngeze mu wa kane primeri nabwo ntaraharangiza guhera icyo gihe mba mu buzima bwo gushakisha ubuzima bwo kubaho urumva mama wacaga inshuro yari amaze guhuma bakuru banjye hari amasarigoma ariko niyo waba uri masarigoma ntibari bahari bari bafunzwe abandi baragiye kure tutamenye ubuzima bwabo harimo n'abantu bumvise bavuye Uganda vuba nabo bari bari Uganda ubuzima bwabaye burebure urumva ubuzima bugarutse ejo bundi yego nuko ubayeho utyo rero urakoze
ukimara kuva mu ishuri umana na mama wawe ubwo buzima bwo kubura kumwe na mama wawe ukorera ibyo kurya wabaye mu gihe kingana iki urumva nabayemo imyaka igera nko muri ine yego nabaye imyaka igera muri ine yose mbana na mama koko sekazuba uriya sekazuba yafunzwe naramaze kuva mu ishuri uko nabo batabaga mu rugo naravuye mu ishuri kera afungwa imyaka itatu nabo bandi bose baragiye ari njubana na mama ahafunguriwe nibwo sa nkaho nongeye gusohoka nko muri ubwo buzima ntabwo atari ukugira ngo musohotsemo kubira ubuzima buhindutse araho bigera igihe ugafunga umwuka mama yaramaze nari maze kumenyera kwakira ko yahumye kamera nawe ubwe yaramaze kwiyakira nta kindi nari mfite cyo gukora kandi namonaga uko imyaka iza ubugenda uhumuka kumenya ubwenge wanga ngo none ejo bizagenda bite nibwo natangiye kugenda ashaka ubuzima mva muri iki gihugu nabaye Uganda igihe kinini ndaba nahigishuri ry'ubuzima abantu naraye mutuzo tw'utugonyo iri ababyita amabasi y'Uganda nakazi bamwe bubakaga mu bantu bahingaga kera bubakaga kukuganyo abarinzi bubagaga mama nk'imvura abarinzi imyaka yabo nakabayemo amezi atandatu ari ibyatsi nta muryango urimo murara ku byatsi byitwa isubye amezi atandatu uzi ibiryo twaryaga imyumbati nijoro gutyo imyumbati yonyine twagira amahirwe hakaba ari ibishimbo mu gitondo tukabyuka tukajya mu kazi saa sita zagera twataha twadufite amahirwe tukanywa igikoma cy'ibigori kitagira ikindi kintu cyonyine ibyo nabibayemo amezi atandatu nawe ahantu hitwa Muciyano Gisoro tujabura mu rufunzo hari mu rufunzo kuzabura unyingamo umwenda ujyanye mu kagaro ko kabuta ndi umwana ngana gutyo wakwibaza ngo nakuriraga amafaranga angahe yari make ndibuka bwa nyuma ngiye na Uganda ho banyohereje amafaranga yo kunshura ngeze yo baranduga njya nko gupfa ngaruka uko nakagiye urumva n'urugamba rw'ubuzima byari ibintu bikomeye na n'ubu njya nsubiza amaso inyuma icyakora bikantera gukomera nkavuga ngo namwe muremerewe nawe aho uri hose waba wihebye nta buzima Imana itahindura kuko uko tumeze none nakeka si kure cyane ariko icyo nzi cyo iyo twibutse hashize tubona Imana ikora yego Imana irakora yego irakora cyane binarinze uko abantu babitekereza Imana yonyine niyibasha gufata ubuzima butagaragara bukagaragara nifasha gufata ibintu bitagira ishusho Imana ikabiha ishusho biragorana cyane cyane kuba uwo tubona none ushobora kwizirikana ko ari mwene Adrian wahashize wowe kubera ko utanze mu gihe cyashize ushobora kundi ukavuga tubundi suri yawe ni uwuhe ariko Imana yatuvanye kure ku rwego umuntu atabasha kwiyumvisha ariko Imana yatuvanye kure cyane yego wakuze umukatolike rero waje kuvamo ryari nakuze ndi umukatolike ndi umwana dore ko na mama wanjye na se yari umukatolike nabaye igihe kinini kuko nabaye mu bakarisimatisi igihe kinini nabavuyemo njya mu itorero ry'abangirikani ariko narigiyemo ndijyanywemo navuga ngo umuntu wabaye ikiraro kuri njye ni sekazuba sekazuba kuko nagiye Uganda nanone gusenga narasengaga ariko ntabwo nari nagasobanukiwe ngo ibyo ari byo mbese uyu mukuru wanjye sinavuga ngo nabikopeye kure agakiza n'Imana igatanga njye kuko ubundi nta bintu by'imico mibi nagendeyemo nk'ibyo ababo babanjirijemo usibye ubuzima bwankomereye ariko njyewe Imana yanyigaruriye nkiri umwana ntangira kuyimenya gutyo nagahe naba naratakaje ni gato kaka niko kudasobanukirwa ngo ibintu ndimo bifite uwuhe mumaro ukabikora uri mu kavuyo urahuri naha ejo birimo uyu munsi ndwabirekuye gutyo ariko nta bindi bikomeye navuga ngo nagendeye mu byantesheje umutwe hanyuma kuza sekazo yafunguwe ntari mita njya Uganda yafunguwe naragiye Uganda yego narindi Uganda ba mama kuri ngo mukuru wa yarafunguwe yarakishijwe nakurikiza ukuntu nari muzi nkumva nyine ni brag ibyo bintu biraho ngasigaye yabwiriza nko ari kweze guko furiye nkibaza ibintu yabo nkumva ari ibintu bitumvikana kamemo igihe nagereye inaha
nasanze bya bindi bitinzozi byarabaye impamo nasanze bya bindi umuntu adatekereza ari by'Imana yakoze kugira ku rwego hagiye haboneka ibintu bigerageza ubwe bimugerageza nanjye ndeba nkumva nge ubwanjye kandi ndu mwana simbyihanganiye ariko we nkabona ntacyo bimutwaye nkibaza uyu ni wa muntu ni mukuru wanjye ari hano nanabimwibutsa yigeze kunkubita inyundo mu mutwe ndu mwana sinzi ibintu mu rugo bari batunganiye bagaze mu muryango sinzi ibintu navuze ankubita inyundo mu mutwe nikura imisumari umfitemo agakovu sinzakibagirwa noneho nkareba umuntu wakoze ibyo noneho nariba n'uburyo bayeho uburyo noneho ari sociable mu bantu uburyo abantu bose bafite imbabazi uburyo mu rugo uburyo mbunakeneye kwikorera imitwaro yo mu rugo nkibaza yageraga mu rugo twatetse ibiryo bya bitarimo isafuriya twatetsemo ntituzongere kuyitekamo akayihonjahonja gasigaye ayitereye aho ngaho nkabona uburyo none ari ubabajwe n'uko turi mu buzima nkumva ari ibintu bidashoboka niwe muntu wa mbere wanyeretse imbaraga ziri mu gusenga akora ubukwe mbireba n'amaso yanjye nta nkwano mu rugo bamuhaye nta sapoti n'iyi n'imwe y'umuryango ihari ari amaboko y'imana rero ibyo byagiye bimotiva nova ngo bya bintu narindimo nkina bya bintu bitanga ubuzima bya bintu bitanga icyizere bya bintu biri mu buzima bya bintu bituma umuntu amenyekana bya bintu bigarura igikundiro ku muntu kuko nakubwiza ukuri niba yarageze ku rwego natwe ubwacu iwacu mu rugo ari umwana wacu turya ntidutekereze kazarya urumva ariva yaragezeho tekereza none mu bandi bantu bo hanze yahimukiye badafitanye n'isano ry'amaraso none nagarutse imitima y'abantu benshi yarigaruriye bumva ngo seka zuba rajya umuntu agatega kamusanga akava asengera nkibaza why ibi bintu nibyo mbona ibyo rero byabaye motivation kuri njye bima n'imbaraga none zo kwango bya bintu narindi mu nkino ndabikomeje yarandeze nase nza mu cyumba cye yarayoboye icyumba cy'amasengesho niho nakuriye yajya mu biterane bya tunato tukajyana nuko kuva mu bakaturike byagiye nisanga mu bangirikani yego ukomerezaho icyakora umuhamagaro naho Imana igushaka hari igihe bigira igihe bikisobanura hari igihe utarisobanukirwa bigasaba kugira ngo abantu bazabe ikiraro wambukireho yabaye ikiraro cyiza icyakora cyari mu bangirikani ubu ndabarizwa mu itorero rya ADEPR muri ADEPR yego ikavumu ni ku itorero rya Kavumu paruwasi yanjye ni Nyanza mu majyepfo kuko nicyo niho nkunda kumara igihe kinini ndi niho ndi kubarizwa muri iyi minsi yego niho ndi kubarizwa muri iyi minsi ni ukuvuga ngo uri umugabo uri umuhamya uko Imana ntayitakura umuntu mbivuga amanitse amaboko yanjye yombi ndabihamya n'amaguru yanjye abiri kuko buri kintu cyose kindiho ni ubuhamya haba wabona ariya make yaba ari iki nakuze muri ubwo buzima nambara ikibuno ngeze ku rwego nambara ipantaro nkahindura indi nta mina sante yaje iwacu reka nta farije yaje iwacu ndibuka umunsi bari bagiye kudufasha n'igihe bari bagiye kuduha amabati inzu igiye kutugwaho uyu mukuru wanjye ahita atongana na Gitifu buraca baraduha amabati buca inama ya joke iterana baravuga ngo Fabi mu mukure ku rutonde mama umwana we yaraye ankubise tubura amabati rero ibi ntari izindi imbaraga nta hantu na depoje kuko nta diplome nari mfite ngo naradepoje mbona akazi ka mibi nibyo nagerageje gukora ntibyampiraga aya ni amaboko y'Imana twe ubwacu ikintu cyose ni ubuhamya yego ikintu cyose ni ubuhamya kuri njye yego yari yagaciyemo ariko hari ijambo waduteguriye kabisa ntabwo byabura kuko ibi byose turabikesha ijambo ndibuka ko kumenya Yesu byonyine ari ikintu kizana muri ubu buzima Yesu yigeze kugendana n'abigishwa b'igihe kimwe bagiye kwinjira mu murwa arababwira ngo mutarinjira mu murwa hagati mugende mu nzu iturira icyana cy'indogobe gihari naho twacunguriwe uko nguko tumeze naho byavuye
baragiye ngo bazitura icyana cy'indogobe cyari kumwe n'indogobe nini aravuga ngo kandi nimumara kukizitura bende cyo bakakibaza ngo murayijyana imuvuge ngo databuja niwe kibatumye ari harimo imbaraga zihishemo ngo bazanye indogobe n'icyana cyayo ariko Yesu arabwira ngo ndi bugendere ku cyana cy'indogobe kitigeze guhe ku muntu n'umwe kitigeze kwikorezwa imitwaro ibi byashushanyaga iki indogobe nini yavugaga ubwoko bwa Isiraheli nibwo bwari bwemerewe gutwara Imana muri bwo nibwo bwonyine bwari bufite Imana nyakuri hanyuma twewe twari ntarukira turi abantu batazwe Yesu abona yaje mube ntibamumenya ntibamuhana agaciro aravuga ngo none ukamfata abatari ubwoko aribo mpindura ubwoko ngo yicara ku cyana cy'indogobe kiriya cyana cy'indogobe cyavugaga twebwe tutari twarigeze tumenya Kristo nk'umwami n'umukiza tutwari dufite umuntu twitaho Yesu aza ari incungu yacu hari ikintu rero cyantangaje ashatse kuvanga aho ngaho byavuye aho byavuye kuba turi uko kuba tuvuga ibi ngibi naho byavuye Yesu ngo bakimara gushiraho amatandiko kuri iki cyana cy'indogobe ngakicayeho ngakinjira i Yerusalemu ngo abagore bakuramo imyambaro yabo barayisasa ngo bamwe bakazunguza amatandiko bavuga ngo ahirwe mu izina ry'Uhora hari kintu nibajije nawe arube wakibaza basasiye imyenda Yesu ariko wakwibaza Yesu n'icyana cy'indogobe kimuhetse wakandagiraga ku myenda basashe ninde icyana cy'indogobe rero turashimira Yesu Yesu ko niko yaje kuri twe atwicazaho tutari tugomba kwicara dukandagiraho tutari tugomba gukandagira tuvugira imbere yabo tutari tugomba kuvugira nawe rero kubw'ibyo byose byarimwe n'ijambo kuba turiho n'ijambo kuboneka imbere yanyu tukavuga n'ijambo ntabwo twagenda tutavuze ijambo ry'Imana ndumva twasoma ijambo ry'Imana tukaganira ijambo ry'Imana igihe kitarambiranye ariko rikagira umumaro kuko ijambo ry'Imana rirarima natwe niryo ryatubatuye natwe niryo ryaduhumurije natwe niryo ryahinduye ubuzima natwe niryo ritugejeje ahangaha mubona tugeze iryo jambo niryo ryonyine ritumye mboneka imbere y'iyi kamera n'imbere y'abantu mwese mudukurikiye Imana iba umugisha kadusoma ijambo ry'Imana nifuje ko tuganira ku ijambo numvise ryandamukiyemo umva Imana ashize ku mutima ijambo riboneka mu gitabo cya mbere Mose yanditse cyitwa itangiriro ntabwo turi busoma ibintu byinshi turi busome mu bice 12 byaho dusoma umurongo wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu hanyuma dusengera Imana muri ayo magambo kadusome ijambo ry'Imana itangirira ibice 12 turasoma umurongo wa mbere n'uwa kabiri ari ijambo rivuze ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu kiwanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe nimwo amahanga yose yo mu isi azahererwa umugisha tuvuge nga amen nifuje ko tuganira kuri iri jambo ijambo nahaye teme nanga se umutwe wo kuvuga ngo Imana igukorere imitasiyo wowe nkurikiye wowe wumvise iri jambo nari mvuze ngo Imana data Imana nyiribihe Imana twizeye Imana ikiranuka Imana yabera igukorere imitasiyo dusomye izi nkuru z'umugabo witwa Abraham uyu ni umuhungu wa Tera akazi ke karako gucuruza ibigirwamana byase ibi bigirwamana ngo byabazwaga mu biti ibindi bikabumbwa abantu bakabyizereramo bakagira ishaka ryo kubisenga no kubiramya bakagira ishaka ryo kubikorera ariko ngo igihe kimwe bagatungurwa nuko ibi bigirwamana byamaraga igihe gito uwaguze iki giti akagishirana akagisenga igihe ariko bumwe kikaza gufatwa n'imungu ngo kigasaza
akakigarura kwa Abraham akaba ngo warampangitse wampaye imana ishaza vuba ihangana unkorere iyo mwisima ngo ikibagaruye bakagishira mu gikari hanyuma ngo kubabaga bakora imirimo yo mu rugo Abraham ateka niki yabona inkwi zishize agafata kaguru ka cyakigirwamana akagacana Aleluya agafata umutwe akawusesekamo ndije yari ari muri ibyo bintu aza kwibaza izimana zisaza tukazitekesha ibyo kurya izimana zisaza tukabona zihongoka atangira kwiringira muri we ko nubwo ntayabona hari indi mana y'inyamaboko ibasha gukora iby'imbaraga imana idasaza imana idapfa imana itananirwa imana itagira manda imana itamundwa imana ihambaye imana ibaha ibihe n'ibihe imana y'iteka ryose ngatangira kwizera kuko byagenda kose hariho imana nyamana ngagira ishaka n'umwete wo kumara igihe kinini nabitekereza umunsi umwe ngaburamu yagiye asanga ibigirwamana bye yari yarabumbye byabaye ifu agiye kwitegereza ngasanga babyangirije ngabaza uyu muhungu aramuhamagara ati Aburamu ngwino hano nkubaze ibi bigirwamana byanjye izi mana zanjye zabaye zite ngareba ikigirwamana gikuru cyari kirimo aje bati papa kibaze maze kimwe cy'igikuru twizeye imana twiringiye ikora iyimuka ku buzima bwawe ikora iyimuka ku mibereho yawe imana igira hane kuvana igire naho igushira itangire ngo itangira kuza kujya kuganiza Abraham aravuga ngo nabaho sinari narigeze numva izindi mana zivuga ngo imana ivugana nawe namusangira amubwira ngo nge nduwiteka none Abraham uranyemerera mvugane nawe uranyemerera nkorane nawe baza kugirana ikiganiro ngo hagati muri iki kiganiro imana ibwira Aburahamu iravuga ngo yewe Aburahamu dusomye ijambo ngo maze uwiteka abwira Aburahamu ati yewe Aburahamu va mu gihugu cy'iwanyu imuka va muri wori y'abakaruda siga inzu ya so siga so na nyoko siga bene wanyu ujya ahantu nzakwereka Haleluya. Aravuga ngo mpfa nugeraho ngaho batigeze kukumenya aho batazi karande yawe the breast of nugeraho ngushaka nzaguha umugisha. Ndagira ngumbwira ngo dukurikiranye. Hari ahantu Imana itaguhera umugisha. Hari ahantu Imana itahindurira ubuzima. Tuvuze amateka y'ubuzima bwacu. Twari twarabonanye n'abandi bantu. Abantu baratubonaga ariko nta muntu wari warahinduye ubuzima. Ariko umunsi twizeye Imana ni umunsi amateka y'ubuzima bwacu bwahindutse umunsi twakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza niho ubugingo bwacu bwongeye kuzuka umunsi twakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza nibwo twongeye kuba abantu mu bantu umunsi twakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza niho twakuyeho kuba ibicamuke de elas nari mvuze ngo Imana igukorere imitasiyo aramubwira ngo jya ahantu nzakwereka nuhagera nzaguha umugisha nzaguhindura ubwoko bukomeye aravuga ngo nzongeza izina ryawe aravuga ngo abazakwifuriza umugisha abo nzabaha umugisha abazakuvuma abo nzabavuma umaze igihe ushaka imikorere y'Imana ari kurizenguruka ntuyibone nari mvuze ngo Imana igukoreye imitasiyo genzura ahantu uri hari ahantu Imana itavugira hari ahantu Imana itagaragarira impamvu itagaragariye kwa Aburahamu kwa Tera nuko Tera yari yarakoze ibizira yari yaragize ibigirwamana ruvuga ngo Aburahamu ni mwamamaza Aburahamu ni mukomeza Aburahamu ni muha umugisha Aburahamu ni mwagura Aburahamu ni muhinzu Aburahamu ni murubyaro bishobora kuzitirirwa bya bigirwamana abantu batize ntabwo Imana yananiwe gukora ku ijambo niko ryambwiye ryarambwiye ngo njyewe ntabwo abantu banjye nabaretse nta nubwo amaso yanjye yabavuyeho ahubwo ibyaha byabo nibyo byatumye mbima amaso urahagana uhagaze hari igihe dushakira ahantu Imana itari akwibaza ngo ko Imana ibera hose ibahe iba hose ariko nta mana iba mu busambanyi nta mana wabona yaba mu bapfumu ntabwo bibaho iyo byageze aho ngo biba byabaye ibigirwamana
nta mana ikorera mu mujinya no mu bugome, nta mana ikorera mu businzi. Imana ikorera ahantu iri hatari ikizira. Ifata Aburahamu wari wicaye mu bigirwamana, wari wicaye muri Uri y'Abakarudayi, imuvanayo iravuga ngo genda Giharani, nzaguherayo umugisha. Nari mvuze ngo reka Imana igukure mitasi, kuvane mu bapfa bakenyutse kwinjize mu bantu bagira uburame, kuvane mu bantu barimbuka kwinjize mu bantu bazabona ubugingo, kuvane mu bazapfa basabiriza kwinjize mu bazapfa bagaburiye abantu, deplask evol ikuvane mu bazapfa batageze icyo bimara, ikwinjize mu mubare w'abazagira icyo bamarira abantu. Imana igukure mitasi, kuvane mu bantu edresogram befas basabiriza abantu, kwinjize mu bantu baha abantu egerima yonimerera. Imana igukure mitasi, uyoborwe nayo, ugenzurwe nayo mu mikorere yawe. Imana uyigira iya mbere. Aburahamu aragenda, ibikangaruke. Ushobora kuba wari urimo kugeragezwa kandi uri mu buryo Imana igushaka, ukaba wibaza ngo ngewe ko mpagaze aha hantu kandi nkaba narayumviye, ibi bikaba biri kumbaho. Aburahamu Imana imuhamagara, yamwatse ibintu bitatu ariko imusezeranya birindwi. Yaramubwiye ngo va mu gihugu cya kabiri, aravuga ngo siga inzu ya siga so na nyoko, iravuga ngo nubisiga nzaguha ibi bintu birindwi, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzakugira umugisha, nzaguha umugisha, nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Aravuga ngo abazakuvuma aho nanjye nzabavuma. Aravuga ngo kandi ikindi cya nyuma, yewe Aburahamu, mu isi amahanga yose yo mu isi muri wowe nimwe azabonera umugisha. Imwatsa ibintu bitatu, imusezeranya birindwi. Ariko nyuma yo kubimusezeranya yageragejwe n'ibintu bitanu. Ariko kuba yaragerageje ntibyakuyeho ko isezerano ry'Imana risohora kuri we. Nari mvuze ngo wowe uraha Imana ishaka, wikangwa n'ibikugerageza, naho wagerageza kwazana ntabwo bizahagarika umugambi w'Imana. Komeza ube mu bantu Imana yishimira, komeza uhagarara aho Imana igushaka. Komera adela solem fa kanti de brez de koski fave, komeza ukora ibishimwa nayo, komeza ugendane nayo, ihangane uburara ari kuyivuge byanga ari kuvuge kikomeye. Imana isezerano ryayo ntabwo rizahera ku bantu bayize. Aburahamu usezeranijwe ibintu birindwi bikomeye, yageragejwe n'ibintu bitanu. Icya mbere, yageragejwe n'inzara yamuririye Harani ngo agira aho atanga umugore we, avuga ko ari mushiki we, inzara ibamereye nabi. Icyo ni ikigeragezo cya mbere yahuye nacyo. Icya kabiri, yageragejwe n'umwana we, yari abereye se waho umwana we witwa Loti. Igihe bari bamaze gutabarwa n'Ima, amubera umutwara, abashumba bo barashwana bapfuye amashu yabo n'urwuri, arongera ageragezwa n'umuntu yizaniye. Gatatu, ariko Mana, yageragejwe n'umugore we Sarayi. Igihe yamubwiraga ngo umva ndabona isezerano ry'Imana yaduhaye atari ingeri izacamo, hari uko wakwigenza. Nari mvuze ngo wirambirwa, ibintu ni wowe Imana yavuganye nawe. Wahari wari umaze kwiheba, wabonaga we bitazakunda, wabonaga ari abandi byategekewe, ariko isezerano ry'Imana, Imana ntiyitiranya amazina, Imana ntabwo ibayobewe, Imana izi kudutandukanya, Imana izi de breve la sigrode, izi wowe izi nabo muvukana, izi wowe izi nabo muturanye, izi wowe izi izi nabo mwiganye, izi wowe ikamenya n'abakomeye bari imbere yawe. Ntabwo yakwitiranya nabo. Imana irakuzi, Imana irakuzi, ikuzi nkawe, ikuzi nkawe. Ntabwo yakwitiranya, mugisha wayo ntuzayo, nta nubwo izayoboza inzira. Imana irakuzi ngo Sara ahinduka ikigeragezo. Aravuga ngo wasanga twarabyumvise nta, ahari Imana ikaba yaravugiye mu migani akaba atari njye yabwiye. None turabona dushaje, ihangane ushake Hagari
numuja wa nubundi umwana numubyara zitwa wacu nagira ngo ngubwire satana afite amayeri kandi afite afite ubuhanga ntabwo ashobora gukora ikosa ryo kugwa ikinyoma ijana ku ijana aguhereza ingingo zifatika akakwereka ku buryo inzira arizo ariko iyo umaze kubigeramo nibwo akwereka ko yari satani witeshuka winanizwa n'ayo majwi Sara yacogojwe n'igihe yari ahagazemo Sara yaracogojwe n'imyaka Sara yaracogojwe n'ubucecuru ariko hari imana ikora de la zanima chave e god igakora no muri bya bihe tubona amazi yarenze inkombe Sara satani aramushutse ariko Sara yahuye na kaga yahuye n'intambara umugore witwa Hagayi amaze gusa ngo yaramusuzuguye umubabaro uramwica icyakane cyagerageza uyu mugabo Abraham umugabo wavuze ko azaba sekuruza w'amahanga imyaka 90 imugereraho atarabyara umwana n'umwe umaze imyaka ingahe ko wari upanze kubivamo ko wari wihebye umaze imyaka ingahe imana irakora kankubwire ngo naho wapfa uzapfa uyizeye ntuzikore ku binyangamugayo ntuzigere n'umunsi n'umwe ushidikanya ku ijambo imana yavuganye nawe hanyuma ngo ya Abraham wari umaze ikigihe kinini yageragejwe ikigeragezo cya nyuma cya gatanu cyari gikomeye umwana w'ikinege rukumbi imana imwimuhaye umwana yabonye asenze umwana yarindiriye imyaka umwana babonye baracuze umwana babonye mu zabukuru umwana ba Adisa Felas umwana umwe wenyine yarabonye imana iramugerageza imusaba kujya kumutamba ibyo bikubaho iyo situasiyo uhagazemo ntayihuriye n'isezerano ry'imana nta kizabuza umugambi w'imana gusohora ku bantu bayikiranukiye bakemera bakagendana nabo nari mvuze ngo ibyo bintu byose ibyo byabaye kuri Abrahamu yemeye gusiga nari mvuze ngo wowe ukurikiranye wowe wumve iki kiganiro gira ibyo urekura de la so egat de va enima faskis gira ahantu uva imana igukore mitasiyo wemere ufate icyere cyezo imana igushakamo numara kukigeramo wikangwa nibikugerageje hejuru y'isezerano iguhaye upfa kubura ahantu imana ishaka gusa nagira ngo umbwire twebwe imyaka irashize ibihumbi amamiliyoni arashize aba ba Aburahamu bavuyeho ariko twese na n'uyu munsi nanjye ndi umwuzukuruza wa Aburahamu ibi bivuze iki isezerano ry'imana ntabwo rihera na n'ubu umugisha imana yamusezeranije ni wowe wagize uruhare mu kuvana abisirayeli mu gihugu cy'uburetwa mu myaka 430 bari bamaze ngo imana yibuke isezerano yasezeranye na Abrahamu imubwira ngo umva ngusezeranije umugisha aravanga ari kubwo aba bantu bagukomokaho bagomye abazagukomokaho bwa gatanu nzabatanga mu maboko bazakora uburetwa bazababazwa aravanga kuko ariko nakurahiriye kuguha igihugu aba nzabagarura mbahe gakondo narahiye guha sekuruza wawe Abraham isezerano ry'Imana iraririnda nari mvuze ngo Imana igukoreye imitasiyo aravuga ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye nzakugira umugisha nzogeza izina ryawe wari wihebye warunaniwe warucitse intege wumvaga ubabaye iyo usomye mu bice 17 ku murongo wa 4 n'uwa 5 hari ijambo ryavuze ravuga ngo noneho isezerano ryanjye ubwanjye ndariguhaye kuko nawe uzaba sekuruza w'amahanga menshi aravuga ngo kandi ntabwo ukitwa Abraham ahubwo witwa Abraham aleluya iyi mana wemeye igakora mitasiyo descofe elas shawi de ezon ihindura izina ryawe iyi koze mitasiyo Nefaz e God uko abantu bari batuzi siko bari batumona uyu yamukoreye imitasiyo yitwa Abraham
ariko imana NSFL imaze kumugeza ishaka imuhindura izina imwita Abraham umugore witwa Gasarai imana ihindura izina ha iramubwira ngo witwa Sara iyo twemereye imana tukaba mu mwanya dushakamo hari izina risha imana iha abantu bayize ahari wari kazizi ahari wa devos alimaze grob nabwo nzano wari wicaye izina bakwitaga ariko ma ahari wari ingumba ariko hari imana ikora mitasiyo ukitwa mama runaka do delas yelevon ari wari kanyamaden ariko mwijuru hari imana ikora mitasiyo igahindura izina izina rigahinduka haraba edeva nema hari imana ivana abantu mu gusazirwa ikabahurushako imana igukorera mitasiyo neko treseva witeguye kugira ibyo usiga ukemera gufata enesol icyerekezo imana igushakamo imana ikaguha uyu mugisha utuma umuntu ahindurirwa izina ariko ma hale lazima de kosi fedrez iri zina niryo ryaduhinduriye amateka harube iri zina rihindura amateka jyewe ndarizirikana umuntu umwe yigeze kwitegereza mama aramuhamagara mu izina aravuga ngo yewe foyibiwe aravuga ngo tu uri nyina w'abahungu uzapfura hungungu uzapfa intumbi ya imare kuri ayo mabuye gatatu twari dutuye ahantu hamabuye duhagamye ariko umunsi twakiriye iri zina mama nubwo atabona ariho ariko wamututse gutyo nubwo atari twe twamwishe yarapfuye aramusiga iri zina baratubonaga bakabona turi ibivume ariko iwacu hari abashumba nanjye uyu munsi nicaye muri kuvuga ngo dore umukozi w'Imana hari izina dezofelas rihindura icyerekezo rihindura amateka rihindura deve mene konti de brima rihindura karande wakongera kwitwa umwana w'Imana wava mu bantu buzuza imyuka n'amabure n'ibiki wava mu bantu bazwiho mwuka wera w'Imana haleluya tugiye gusenga n'Imana witeguye gukora imitasiyo emerera Imana igukora imitasiyo Imana ifite imbaraga zo kukuvana muri ntibishoboka ikagushira muri birashoboka Imana ifite ububasha dezokito brem aho wabonaga birangiye hari igihe abantu basenga wagira igihe ukabona umuntu ararambiranye wagira igihe ukavuga ati mana muruhure de elazogram ifite ububasha bwo guhamagara Lazaro igahindura wari intumbi uwo bavugaga ngo yanutse ikamuhamagara amatwi ye akongera kumva akitaba akavuga ngo karame mwami akongera akabaho ifite ububasha de wisi me god wikango nuko muri ibyo bitaro wari uhamaze igihe kirekire emerera Yesu emerera umwami emerera umukiza ure mu buzima kumaze igihe mu kagare ninde wabikubwiye ko wava mu bagendera ku kagare ukagera mu bantu bigenza n'amaguru yawe samura kwizera iyi ni inyamaboko ninde wari ubizi yireba mu nda y'ingumba ikabona mishanga rikomeye ikavuga ngo urubyaro rwawe ruzongana n'inyenyeri zo mu ijuru kandi zarusha ubwishi umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja ibyawe irabizi iyo vanye mbufashe tiro de ba
kugeza igihe ubwe yivugiye ngo nge kundutwa n'intumbi yibwa akarira ku isahani yibwa agasubizwa imisozi y'inyarurembo ya sekuruza Abrahamu iyo uko yariri muri icyo gihe iyo ngiyo nikiri imfata namba y'igipira cy'imbera byombi ikanyambika ipantaro igashiramo umukandara hejuru nkashiraho ishati tukambara n'amasaha ku maboko nta kindi cyabigize mu ruhare usibye Imana twizeye yemerere va va muri ibyo bitagira umumaro va guhora wiruka inyuma y'ibitagira umumaro ugiye mu bapfumu barenze umwe barenze babiri na n'ubu ntabwo icyo kibazo kirahinduka wizere umwami n'umukiza nk'imyaka ibaye ingahe abaganga bakubwiye ko bidashoboka katureke n'abaganga bakubwiye ko bidashoboka ariko ntabwo urarenze imyaka yo kubyara ntabwo uracura uyu Sarayi yari yaracuse do a buffer god togiye gusenga imana igukorera imitasiyo karame mwami imana igukorera imitasiyo wabonaga birangiye oya emerere irijwi ry'imana rigarutse kuri wowe yemerere delas wongere uturane nayo va muri wuriya bakarudani iyarure emere usige emere uhari imana iguha umugisha wabonaga nta mahirwe wari ufite wabonaga byarakurangiranye wari ugeze igihe wumva wakwiyahura kubera iki abandi bose mwari muri kumwe byabagendekeye neza ariko wowe byaranze ayo ni amahirwe bagize ariko umugisha w'imana uracyahari umugisha w'imana ntawe ufite wategekewe umugisha w'imana uwukoreye wese irawumuha umva nkubwire mwene data dusoza witangazwa n'amahirwe abantu bavukanye ahubwo tangazwa n'umugisha imana itanga amahirwe ararangira kandi amahirwe ntawe uyaraga undi niyo mpamvu abo muvukana byagenze neza ariko we biranga abashatse nyuma we barabyaye ariko wowe byaranze hayo ni amahirwe bagize nta n'uwayaguhaho ntabwo amahirwe bene wanyu bagize nawe uzayagira ariko hari umugisha imana itanga emere uyikorere iguha umugisha birashoboka ko amahirwe y'iby'isi ntayo amahirwe yo gucuruza byaranze hari amazi imizuba ngo ko nsenga kandi nkaba nkora bikanga ni ukubera iki oya ayo ni amahirwe bafite yo gucuruza ariko singira umugisha imana iguhaye singira umugisha imana iguhaye kuko hari ikintu kimwe ntabwo amahirwe yose azana umugisha oya hari amahirwe tugira akadushira mu kaga hari abantu bageze amahirwe yo guhirwa n'ibyo bakora bagira ngo n'imbaraga zabo bari kuri imana ariko umugisha imana itanga ugarura amahirwe twari twarabuze twabuze amahirwe yo kuvukira mu miryango ikomeye ngo itwiteho ariko tugize amahirwe twagize ntabwo kristo turamumenya aduha umugisha tumenyana nabo tutari tuzamenyana nabo tugera aho tutari dukwiye kugera umugisha imana itanga ugarura amahirwe y'umuntu wabonaga hari ibyagusize ariko singira umugisha w'imana niwe ufite ububasha bwo kugarura ibyari byaragusize Aburahamu igihe cyo kubyara cyari cyaramugisize ariko umugisha imana yamuhaye ugarura igihe cyo kubyara baracuze umugisha w'imana wagarura amahirwe yawe umugisha w'imana wagarura ibyiringiro byo kubaho umugisha w'imana wagarura urugo rwawe rwari rwarasenyutse umugisha imana itanga wagarura icyubahiro wari waratswe imana iguha umugisha w'unyumvise mwakire neza ubutumwa bwiza imana ibane nawe murakoze shalom amen tugenda tugana ku musozo rero yego
Ati umugisha w'Imana, umugisha w'Imana rwose urakaze cyane. Umugisha w'Imana urakora. Umugisha w'Imana urakora. Cyane. Nuko kuwutegereza bitugora. Kana tuvuna ari kuwundi umugisha w'Imana urakora rwose. Impamvu nuko tuwushakira aho utari. Twewe dukeneye gushakira umugisha w'Imana aho uzaturuka. Kandi ntabwo wabona umugisha w'Imana inzira zacamo ntabwo wayimenya. Niyo mpamvu bitugoye. Watuje gusa ugategereza ko umugisha w'Imana uzakuzaho wabona bidatinze. Ariko twewe dukeneye umugisha w'Imana ariko tugakenera n'aho uzaturuka. Ibyo koko umugisha w'Imana ufite aho uzaturuka, kuko umugisha Imana yadusezeranije. Ntawe uri mu ijuru uri mu isi. Umugisha w'Imana wa mbere ni wowe buriya kuri njye. Umugisha w'Imana ari ubizi ko urimo umugisha wanjye. Tayari urimo umugisha wanjye. Rero n'umugisha yacu tugendana nayo. Hari igihe dusiga rero ahiri tukajya kuyishakira hitare. Kubera iki? Imana yadusezeranije umugisha, ariko noneho tugiye no kuwushakira inzira ngo Imana iwunyuza. Ntabwo byukunda. Inzira z'Imana zirenga ibihumbi. Wamenya Imana izaca higutabaye. Yego. Kandi ubundi dukomeze usengere mu ijambo, usengere abantu badukurikiye babaye ngo iminota itanu usengere abantu baboshywe rwose. Iki ni ikiganiro kandi twizere ko abadukurikiye bizera Imana. Bakizera mu isengesho baza kubohoka bagakira. Arobe ndizera ko iri sengesho rirarema byinshi. Njyewe neretswe. Nabonye abantu bari bababaye benshi. Jambo ryose nagiye mvuga nkomuza ku muntu. Umuntu wese navuze nuko nabaga mubona mu maso yawe. Nabonye abantu bari bageze igihe cyo kwiyahura. Barenze umwe bageze muri batatu bari bahaza ubuzima bagerageje gukora ibintu bishoboka byose. Ariko Imana yavuganye nanjye. Irambwira ngo muhumure. Imana ibafitiye icyizere cyo kubaho. Imana ibwayo yo iracyafite icyizere kuri mwe ko muzabaho. Nubwo mwabonaga bisa nkaho byarangiye. Nabonye abantu bari bababajwe n'umubiri. Cyane cyane. Nabonye umuntu urwaye kugeza igihe abantu be basengaga ngo Mana niba unana mwiza mwiza umucuri. Cyagiye urwaza umuntu ukarambirwa. Ariko kambabwiza ukuri. Ntabwo umuntu icyo gihe cyari cyo gutaha. Ahubwo Imana Edascofel Shadi Enegrom yambwiye ngo ubwo amaboko yanyananiwe ukuboko kw'Imana kuje kwigaragaza imusubije ubuzima agomba kubaho. Imana itwiteho. Nabonye umuntu bari bagiye guteza urugo rwe. Aradukurikiye hano. Icyamfasha ibi bintu akazabivuga muri comment Imana yabikoze. Azaguhamagara akubwira. We nta nzira n'imwe ishoboka yo kumurengera yari ihari. Bagiye guteza urugo rwe. Cyamunara. Arimo amadeni kugeza ku rwego ari kubona ahantu yari ari. Niho honyine hasigaye hamurengera. Ariko mva nkubwiza ukuri. Imana ivuganye nanjye. Irambwiye ngo ntabwo uzangara. Abantu bari baguhaye iminsi wari ugiye kwangara, ariko Imana irambwiye ngo ntabwo uzangara. Kadusengane Imana. Mana mu izina rya Yesu, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa. Ufite imbaraga nyinshi, muri wowe harimo ubuzima. Uri Imana yihagije mu bumana bwayo. Warambwiye ngo uri Imana y'ibifite imibiri byose, urambwira ngo nta kikunanira. Toleza we ene God ishangre dovel. Dushingiye ku byo wakoze. Dushingiye kuko twakubonye. Dushingiye ku mirimo itangaje. Devinima ashiwed. Turi abagabo bo guhamya. Shimredo egrom. Ko nta buzima utahindura. Mu izina rya Yesu. Dusengeye aba bantu. Nemefas ega. Ngo bamenye kari wowe buhungiro. Drazon egrame. Dushine enima. Dosi ego. Dankiski efa. Dusengeye imitima. Ni wowe wenyine. Uruhura imitima yari yihebye. Ni raso ebreve. Aba bantu nibamenye kukwegera. Mbere na mbere nubavane mu irimbukiro. Ubashiraho bakirizwa. Ubavanaho baririra. Ubinjizaho baririmbira. Ubavanaho bavugirizwa induru. Ubashiraho bavugirizwa impundu. Ubavane dreskofelas.
aho bakwicirwa n'amadeni bashiraho nabo ba egrame vas baguriza abandi bavane ku bisasiro newe side egad ubavane ne mnima egrome no mu bitekerezo byo gutekereza ko bageze igihe cyo gupfa shimini go edas enegrome vas ubashira hano batekereza ko bafite ubuzima bw'igihe kizaza neziwaze god dusengeye imitima nihemborwe nawe aba bantu nibabona ubuzima mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu dusenge abafite intambara z'uburyo butari bumwe hari bari babuze ubuhungiro aba babera ubuhungiro ne prefago odes bahungishe nkuko wahungishije Abrahamu bavanaho imivumo yabafatiye binjiza aho babonera umugisha mu izina rya Yesu bimure mu isi y'imivumo bimure mu isi ya karande bimure mu isi y'ubukene bavane mu isi yo gusabiriza bavane mu isi y'amarira bavane mu isi y'ubugumba mu izina rya Yesu babavane mu isi yo guhorera abantu batsindwa bashire mu isi y'abantu batsinda bahindura abaneshi bahindura abanyembaraga delaza egrom bahindura abanyamumaro bahindura devi was a god abakubahwa hembura imitima yabeshe aravuze ngo nkuko imvura na shelegi bigwa bigasomya ubutaka niko ijambo ryawe ritazagenda mara masa iri jambo ryawe rihembure iri jambo ryawe rireme riza nihumure ku mitima yari yihebye kandi ukuboko kwiza kw'Imana kuboneke mu ruhande rwabo nk'umuntu utanga riboneke mirindi yawe yumvikane kuri bo kandi Dolores Cafe urakoze kuremya amashimwe kandi kutabaye mu izina rya Yesu iki nuko de bifa hani grome edas hari imitima ihembuye kandi kakira Kristo nk'umwami n'umukiza urakoze kubyumvise ngaho umugisha buri muntu kuritiranira ijambo buri muntu wese uzaribona rizagira umumaro kuri we rizamuhembure riraba ijambo rikora rizaba ijambo rirema rizaba ijambo ritegeka rizaba ijambo rihembura rizaba ijambo rihindura rizaba ijambo de enicotres rizera imbuto nyinshi mu mitima y'abazaryumva urakoze kuri Imana ibyumvise senge imitima yari dukurikiranye gihemburwe nawe kandi humurizwe nawe urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu amen amen Amen. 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 Imana ishimwe cyane. Amen. Reka uduhe nimero yawe ubundi dusoze. Yego. Ishimwe wadukurikiye. Urakoze nimero yanjye ni 078 085 60 40. 078 085 60 40. Imana ibahe umugisha. Kuboko kwiza kw'Imana kuboneke mu ruhande rwa buri muntu mu izina rya Yesu. Amen. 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 Urakoze cyane ku mwanya waduhaye no kwemera ko dukora ikiganiro rwose. Ubu tukirangije saa yine za hano i Kigali mu Rwanda. Urakoze cyane kuduha umwanya rwose. Reka nshimire abadukurikiye bakirebye. Yego. Imana ibahe umugisha. Amen. Amen. Urakoze.